Kuba wowe ufite ibitekerezo ariko nta mafaranga ufite, buriya niyo mbogamizi yatanje. Kwibaza ikibazo ngo nzihangana kugeza ryari, nyine wowe mu maso yawe uba ubona ko hari ikintu cyatanje utegereje imbere yawe, usabwa kwihangana kugira ngo nyine uzakigereho. No ukibaza ngo nzihangana kugeza ryari, nyine biba bivunnye ariko gahoro gahoro umuntu agenda arashimishije. Nyine uko umenyera kwihangana, gusa ntabwo habura utuntu dushobora nyine kugufasha gukomeza. Kariyeri ko yagoranye. Noneho ni gute wabasha kubyikuramo ukabugeza aho ugeze ubu ngubu? Ikintu umuntu aba akwiye gukora nyine ni kugumana disipurine, waba uri umukene cyangwa uri umukire, ariko ntubure disipurine mu buzima bwawe.